Ariko se ubundi uyu mukobwa wazonze abantu ni muntu ki? Reka nze gato tumuvugeho birambuye buri wese abashe kumenya niki kijya imbere cyangwa se uyu mukobwa wazonze abantu ni muntu ki, akomoka he, ava he, iwabo ni he, ese afite imyaka ingahe, ese yarashatse cyangwa ntago arashaka. Namwimviye namwe nizimbye mu magambo ngira ngo amafuta arabigaragaza. Wibutsa ko iyo ukurikiye ari Hakika Empire, nge uri kumva Nti Champero nk'ibisanzwe. Nizere ko wamaze gukora subscribe, nawe utarayikora wakanda hasi aho ngaho ku ijambo ry'umutuku ugakanda no ku nzogera kugira ngo tujye duhora tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Tugiye kureba ku nkumi cyangwa se ku mukobwa wahebuje abasore cyangwa se wayogoje umujyi wa Kigali. Abenshi bakunda kumwita kari kajejeta faranga, akaba ari Beth Bashabe cyangwa se nkuko bakunze kumwita Nyirikimba. Kwihuse rero muri uru Rwanda, uramutse ugiye kuvuga abakobwa bafite amafaranga n'umuzanemo, keka menshi bavuga ko uri kwigiza nkana, bakamwe bakagutera amabuye kandi bakagupfuka, bakagupostinga, bakakwamaganira kure. Ibyo uvuga biri kure y'ukuri, kuko Betty Bashabe n'utamuzi azi amafaranga ye. Usibye kuba afite amafaranga n'ubwiza ntibwamusize, kuko yigeze kuba umwe mu babaye abamisi akamwe mu turere tugize umujyi wa Kigali. Arongera yegukana n'ikamba 2019 ya Missi wa MTN. Yazamutse ibibaya amanuka imisozi, arongera amanuka ibindi bibaya, ndavuga imirambi, atambika indi, ayizamura inka, ayimanura ibimasa, ni byinshi. Ariko nshatse kuvuga ko muri iyi si nta mugabane atari yakandagizaho ikirenge cye uretse Antarctica. Nshatse kuvuga ngo n'umwe mu batunze agatubutse abakobwa batuye muri uyu mujyi wa Kigali. Ariko akantu karenzemo nk'uko we nta muntu n'umwe aforowinga uretse inzu ye y'imideli yitwa
impamvu agusubiza tuje rwose muri aya magambo ati kubera iki ko ngaza eh naho wakwikira abandi bantu Uyu mukobwa aratwika koko ni byinshi yakoze ni byinshi byamuvuzweho birimo urukundo rwe na Sadio Mane baciye ibintu mu Rwanda n'iwabo muri Senegal ku buryo yigeze guhondagura mpamvu n'imigera abakobwa babiri wenyine bakabumvisha bya nyabyo akanabifungirwa ukazi ukagera no kunza igitangaza umuturi rwaherutse kuza ku irebero bamutwaye imyaka ine yose awubaka n'ibindi byinshi ariko se mu by'ukuri Kate Bashabe ni muntu ki Abaho gute umunsi ku munsi ubuzima bwe bwose kuva mu bwana kugeza uyu munsi intambwe ku yindi bwaranzwe n'ibiki hanyuma se ingano y'amafaranga menshi n'ubutunzi buhambaye afite abikomorahe ese ni mu bagabo nk'uko abakobwa benshi tuzi inaha bakunze kubishinjwa cyangwa hari ahandi ibyo byose ugiye kubisobanukirwa muri iki kiganiro kuko nyine wageze kuri Rwanda Today aho ibidasobanutse bisobanurirwa nitwa Oscar dushimye Mwabyiyumviye rero uyu mukobwa n'umwe mu bakuze mu buzima budashimishije aho yakuze atabana n'ababyeyi be cyangwa se atabana na papa na mama kuko hari ibibazo bitandukanye mu muryango niyo ugerageje kumubaza akubwira ko mama we ari we muntu uzi ubuzima bwe cyane akaba ari nawe mubyeyi akunda by'umwihariko bibutsa ko amazina ye ari Bashabe Catherine cyangwa se ayakoresha ku mbuga nkoranyambaga nka Instagram, YouTube n'ahandi akaba yitwa KTP. Uyu kandi yabonye izuba mu 1990 ubwo bo akaba afite imyaka igera kuri hafi 34 y'amavuko agisoza kwiga amashuri ye yisumbuye akaba yaragiye kwaka akazi muri farumasi icuruza imiti atangira no kwamamariza amasosiyete agiye atandukanye aho twavuga nka MTN n'ibindi bigiye bitandukanye nyuma y'amezi make nibwo yahise afungura inzu ishinzwe ibijyanye n'imideri ari naho agenda avuga ko aribyo aricyo gihe yafunguriye inzozi ze cyangwa se inzozi ze aricyo gihe zatangiriye gukabywa ubwo yatangiraga gushinga iyo nzu y'imideri cyangwa se inzu igendanye no kwambika iby'abantu cyangwa se gutanga imyambaro mbere y'ibyo ariko yabaye umunyamuziki akajya agenda yitabira amarushanwa agiye atandukanye aho nk'inzu ya Kina Music imwe mu nzu zitunganya umuziki hano mu Rwanda yashatse kumusinyisha ariko akagenda abyanga kuko we yumvaga kuririmba atari zo nzozi ze abamuzi neza bemezaga ko afite impano yo kuririmba nk'uko nawe abyivugira gusa we akavuga ko ubuzima bwe atari kubwerekezaho ahubwo we yumvaga ashaka kuzakora ibigendanye n'imideri twihuse Kate Bashabe nyuma yo gushinga iyo nzu y'umuziki cyangwa se iyo nzu ijyanye n'iby'imideri nibwo yagiye ahereza amafaranga abantu bagiye batandukanye ari nako yahise ashinga ikigo kigiye gifasha abana kwishyura amashuri kikabafasha kugenda babona ibikoresho by'ishuri bitandukanye ubwo twavuga nk'amakayi kubaha amakaramu kubaha imyambaro y'ishuri kwishimana nabo mu minsi mikuru igihe abo babaga bababaye ubu icyo kigo kikaba kinagikomeje ariko sinasoza nababwiye ko Kate Bashabe ubu ari umwe mu bari u Rwanda rufite bafite ifaranga rijejeta nongeye kubabwira ko uramutse ukoze urutonde rw'abatunzi rw'abatunga faranga cyangwa se rw'abakobwa bafite amafaranga muri iki gihugu ntuzanemo Kate Bashabe cyangwa se Bashabe Catherine waba uri guterewe ku karere cyangwa se waba uri kwigiza nkana
uyu mwari muri kumwe ya Rita Champero, niba ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi watwandikira kuri 0786 37 7 8 4 cyangwa se ukatwandikira no kuri WhatsApp tukagusubiza. Nizere ko wamaze gukora subscribe, share n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu munsi tukaba dusubikiye aha, naho ubutaha ikiganiro cyo ninyumvira nawe hamwe na Teacher Mpero. Iyo warukurikiye yari Africa Empire, duhure dukumburanye.